yongeye kubasuhuza rero nshuti bakunzi ba TV One bashimira uko bagiye gukurikira ibiganiro uko byagiye bica kuri televiziyo nk'ibisanzwe. Aya masaha yakigera umenya ko ari ikiganiro by'iwacu. Ikiganiro by'iwacu ni ikiganiro kigaruka muri sekiteri zitandukanye z'ubuzima ariko kigamije kuzamura iby'iwacu muri rusange. Ikiganiro by'iwacu rero ni ikiganiro gitegurirwa nanjye Mazembe nakibagezaho. Uyu munsi rero mu kiganiro by'iwacu twabasubiye rwiyemezamirimo ugaragara mu gisata cy'ikoranabuhanga babashe gukora urubuga rwagutse rwitwa isokorigari.com. Reka tuganire rwiyemezamirimo aduhe urugendo rw'uko yatangiye n'ahageze anadusangize ibitekerezo byinshi muri rusange ku bigaruka ku ikoranabuhanga. Natangira mutwibwira n'icyo mukora muri rusange. Mu by'ukuri murakoze cyane. Nitwa Nsanzimfura Vena, aba ari umuyobozi mukuru wa kampani yitwa Umuguzi Muhire Limited, kandi akaba ari nanjye washinze website yitwa www.isokorigari.com. Muri aka kanya ikaba iri gukora ibikorwa byo kugira ngo tugeze ku Banyarwanda ibyiza by'iri soko riri hanze aha ngaha mu Rwanda abantu bose babyisangemo. Muri rusange ibikorwa mukora ni ibikorwa dukora ukurikije wenda icyemezo cya nahawe na leta na RDP ni uko inshingano yacu ya mbere ari ukwamamaza. Tugomba kwamamaza ariko iryo jambo rimwe na rimwe bitewe n'indimi z'amahanga riturukamo hari abantu bahita bumva ko ari kwa kundi umuntu akabyibi, ahubwo rifite n'indi nyito ivuga kumenyekanisha. Iyo umuntu aramenyekanisha ibikorwa bye avuga ibyo ari byo, akavuga ibyo akora, akavuga aho abikorera, akavuga ababigenera, ndetse akanavuga n'uburyo bumwe na bumwe akoresha kugira ngo abigeze ku wo yabigeneye. Ibyo ngibyo rero ni byo dukoresha ku rubuga rwacu kugira ngo business cyangwa se ikigo cya leta cyangwa se ONG, amashuri ndetse n'abacuruzi ku giti cyabo ndetse n'amasosiyete abashe kujyaho agaragaza ibyo bintu, bityo ababakeneye haba mu Rwanda no mu mahanga babashe kubabona bafite amakuru yose yuzuye. Ndumva ari igitekerezo cyagutse kandi kigaruka ku bigendanye n'ikoranabuhanga, cyane ko u Rwanda ruri kugenda ruzamuka mu bigendanye n'ikoranabuhanga. Iki gitekerezo cyaje gite? Urakoze cyane munyamakuru. Icyo gitekerezo cyaje navuga ko ari mu mwaka w'2018 aho nari nitabiriye inama mpuzamahanga yari yabereye mu Rwanda, yari yabereye muri Remigo. Noneho iyo nama mu gihe cyo gusoza, kuko nari ndi mu bayiteguye ndetse n'abayiyoboye, umwe mu bari bayirimo wari waturutse muri Centrafrica aza kuvuga ati ndashaka kurya nyamacoma. Nyamacoma rero jyewe icyo gihe ntabwo nari nyizi, kandi ntabwo nari nzi n'aho bazikora, ariko yarambwiye ati nizo nshaka kandi ashaka no kuzirya ahubwo n'aho naziriye ubushize. Ariko kuko yari umunyamahanga ntabwo yibukaga n'aho yaziriye hari. Byari ngombwa rero ko jyewe yarabisabye mujyanayo. Nagerageje rero gutekereza ndabura amakuru, mbaza bagenzi banjye nabo babura amakuru, njya muri Google nabo mbura amakuru ya nyamacoma. Noneho ntangira kwibaza nti ese uyu mudamu noneho ndamugenza gute? Ariko Imana y'u Rwanda yaje gutuma icyo cyo kirangira nta ngorane muhe nazo. Ariko bigaragara yuko narasebye kubera ko ntabashije kubona igisubizo cye yarambajije kandi umunyarwanda. Nahise rero ntekereza nti nabona gute igisubizo cy'iki kibazo. Niho rero natangiye gutekereza ngo ese birashoboka ko mu Rwanda twakora urubuga hub, ihuriro ry'amabizinesi, kuko natekereje ko ari abantu bafite izo bizinesi n'izo za nyamacoma ariko batagaragara ahantu runaka twababona. Ubakeneye yababona, wa munyamahanga waje akabona izo serivisi kongera kuzishaka ntazibone. Niyo ndavuga nti ngiye gukora website ihuriza hamwe amabizinesi, ibigo bya leta, ibigo by'abikorera, ama ONG, amashuri, kwa muganga ushobora no gukomereka uri mu nzira ukibaza centre de santé hafi aho ngaho ukayiyoberwa, kandi nyamara wakwayireba kuri urwo rubuga ugahita uyibona. Noneho iyo hub y'ibyo bikorwa byose bihurize ku isokorigari.com. Ndumva ni igitekerezo cyiza wagize bitewe n'ikibazo wari ubonye ugomba gukemura. Ese kuva watangira bino bintu
ubimazemo igihe kingana iki icyo gihe ubimazemo ubona igisubizo waje gutanga abantu babyumva bati urakoze cyane buriya gukora umushinga mugari nk'uyu nguyu ntabwo ari ikintu umuntu aryama ngo buke yakirangije bisaba ubwitonzi bukomeye cyane nubwo ngo mu gihe nari banje gukorwa ubushakashatsi byari nari ndi no gutegura ibi bintu bizakorwa gute mu by'ukuri igihe bimaze nabitangiye mwaka w'2018 nyuma y'icyo gitekerezo habayeho gufungura kampani atangira kubaho uburyo yo kudizayininga uko website izabiteye na content yayo hanyuma dutangira no kugenda nganiza n'abantu nkumva ibitekerezo byabo ubu rero tumaze kugera ku members 19,450 abo bantu bariho ariko bose ntabwo ariko bose navuga ngo bagiyeho bari kwishyura hari abagiyeho kuko iyi system yanjye iri connect kuri Google ariko mu by'ukuri progress irimo iragenda neza ariko ntabwo byose byera ngo de abakirimo inzitizi tuba tugenda duhura nazo wenda icyo gihe nikigera ukabimbaza nabyo ndabisobanura biragaragara ko ikibazo wahuye nacyo cyagombaga gukemurwa na system y'ikoranabuhanga iyo nkawe watangiye kino gikorwa utembereye mu bacuruzi ugenda ubaganiriza kuri icyo gikorwa cyawe ubona abanyarwanda muri rusange bamaze kumva gute ibintu bigendanye n'ikoranabuhanga urakoze cyane reka mbanze nshimire abanyarwanda n'abo bacuruzi ndetse na babandi bigo twavuze mu kanya kubera ko ikoranabuhanga bararyumva baranarifite bararigendana ariko hari ubundi bumenyi bagikeneye kongera kwimprovinga kubera ko urasanga umuntu cya kigo runaka gifite ya telefone smartphone ikonekise ku bintu byose birimo ariko iyo umubwiye ngo fungura website yacu isokorigari.com agahita avuga ngo waryo ubu ndayifungurira hehe iyo akubajije ikibazo nk'icyo uhita wumva yuko ntabwo aramenya ko icyitwa browser ko browser ariyo bandikamo ya magambo www.isokorigari.com noneho bikaza iyo browser ni iyihe ni ngombwa ko nazo bazimenya ikigaragara urumva ko izo mbogamizi zakabaye ku bantu benshi kuko urebye abanyarwanda benshi bari muri sector ya business usanga benshi badasobanukiwe n'ikoranabuhanga izo mbogamizi ubona zagakwiye gukemuka buriya leta yakoze uruhare rukomeye cyane mbone n'umwanya wo kuyishimira wo gushyiraho ibikorwa remezo bigendanye n'ikoranabuhanga harimo iyi minara tubona harimo interinete harimo kuba harabonetse ama smartphone mu gihugu cyacu menshi icyo ni igikorwa kimwe kandi yagikoze neza cyane ariko hari ibindi bice ikindi cyiciro gisigaye menya hari kigomba gukorwa na secteur privé cyo kwigisha abantu ndetse na za ONG n'abandi bafatanyabikorwa ba leta kwigisha abantu bo gukoresha noneho bya bikorwa remezo biri in place kugira ngo ba baturage bagire umumaro kurushaho atari gupostinga gusa no gucatinga byonyine twashyizeho porogaramu tubona izamara igihe kinini turimo turacyayidevelopa turacyashaka n'abafatanyabikorwa twise isoko rigari magirirane isoko rigari magirirane ni porogaramu dushaka kwinjiramo kugira ngo cyane cyane ku rubyiruko bafite izi simatifone tubigishe kuzibyaza umusaruro bamenya simatifone uyikoresha za burawuza ukigenda muri imeri yawe igufasha gute ese iyo ugiye gupositinga ikintu aya makuru yari ngombwa ko yapositinga ese urayohereza hehe ni ukuvuga ngo niba uri gucuruza ugiye gucuruzisha simatifone ariko se urabyiteguye uzi icyo bivuga onurayini turabivuga buri munsi ariko se icyo kintu turagisobanukiwe bifite abashomeri benshi ariko nyamara telefone yabahindukira inzira nziza yo kuva muri ubwo bushomeri birumvikana ese witegereje nka rwiyemezamirimo uri mu bigendanye n'ikoranabuhanga ubona ari iyihe mpamvu yagatumye abanyarwanda bitabira ibintu by'ikoranabuhanga impamvu yagatumye abanyarwanda bitabira ikoranabuhanga iya mbere yo nayivuzeho ni uko leta y'u Rwanda iyobowe na nyakubahwa perezida wa repubulika Paul Kagame
yabashije gukora ibishoboka ishyira ibikorwa remezo ahagaragara birahari turabifite byinshi cyane icyo ni kimwe utabifite ibyo ntabwo yatekereza kwa gukoresha ikoranabuhanga ikindi cya kabiri abantu barimo bariga ariko bakiga byibuze na rya koranabuhanga riri mu bigo by'amashuri bakagerageza kugenda barigiraho nosiyo nako kwa kantu ni keza ubundi iyo background nayo irahari ngo turayifite mu yandi magambo ariko hakeneye guhuza gustimulating gushyiramo imbaraga kugira ngo izo mbaraga z'ibisanzwe biriho bya bikorwa remezo na ya makuru make abo bantu bafite tuyashyiremo ikibatsi noneho abantu binjire koko muri rya soko baribyaza umusaruro ariko ikindi nanone cyakabaye moteri burya igihe cyose iyo umuntu afite ikibazo amenya n'uko agomba kugikemura mu Rwanda turimo turavuga ko dufite ubushomeri abandi bati leta ntiduha akazi ariko ugasanga ufite telefone yawe waguze 100,000 kandi ahubwo akazi kari muri ya telefone ariko kumenya uko uzabikora bikakuvana ikibazo urugero rumwe wenda urahita ubyumva muri ya porogaramu nahoze nita magirira nitumara kubona aba bacuruzi bagiye ku rubuga rwacu bakamamaza turashaka ko umuntu wabo twita affiliate marketers azajya aza akamaketinga umuntu tukamuha umuntu ibikorwa by'uyu muntu byamamaze ku buryo ahitinga nabikora bikagaragara ko bitanga umusaruro tuzakora ibishoboka tumuhuze na wa muntu yamamarizaga basinyane kontara yo kugira ngo ukabyamamaza amuhe amakomisiyo runaka kuri bya bikorwa ari kugenda agurisha niba ari n'amatelefoni agurisha amuhe kode yo kugurishirizaho bya bikorwa n'ibigurishwa za serivisi n'izigurishwa amuhe amafaranga ibi ubibyumva neza iyo ugeze za Dubai abantu bakorayo abakomisiyoneri muri China ntabwo wajya kuranguraho ibintu udahuye n'abakomisiyoneri ariko abakomisiyoneri bemewe bakora neza bakoresha iki telefone smartphone tablets kubera iki barasobanukiwe yuko icyo gikorwa remezo bifitiye mu maboko baniguriye koko ariko kibasha kubinjiriza amamiliyoni n'amamiliyoni tugarutse mu buzima busanzwe urumva ko ni igikorwa umaze gukora kandi gifite icyo kimariye sosiyete yego ubundi kuki umuntu yagakwiye kwiyemeza imirimo ubusobanuro bukunze gutangwa n'abahanga rimwe na rimwe ngewe ntabwo iyo njya gusobanura ikintu hari igihe ngombwa ko bisobanura mu buryo bwanjye kuko hari n'abanyarwanda ba kera baravuze ngo umugabo arigira ariko iyo yibuze uriya ngacamo birashaka kuvuga nyine ko burya uko bisa kose umuntu yajya kuvuka yakabaye asobanukirwa n'uwamureze akamubwira ati ujya kuvuka burya nakubyaye uri wenyine n'igihe uri kuzamuka ukura bakurera ukambakamba uri wenyine n'iyo ugize akabazo uhura na uri wenyine ariko abagutabara ni ba bandi bameze nk'aho bari kukurusha za mbaraga nk'uko leta iri kurusha za mbaraga ikaduha bya bikorwa remezo ikadufasha guhaguruka ikadufasha gukambakamba ariko iyo utangiye guhagarara hari igihe usanga uri kugenda ukajya n'aho leta itagutumye ndashaka kuvuga wa wundi wagukururaga ukajya aho wa mubyeyi atagutumye ushaka kuvuga ngo utangiye kwigira utangiye kuba kwigira reka nkoreshe iryo jambo koko kwigira niba rero utangiye kwigira ukagera aho ujya ku ishuri ukijyana ukigarura ukagera aho ukora amasomo ukabazwa ibibazo ukandikaho wenyine ku rupapuro wenyine nta muntu uri kugusubiriza sibyo ukageraho uzabwira papa wawe ngo ngewe ndashaka kujya kubaka urugo ntabwo ubwira papa wawe ngo uzaze ujye kundongorera umugore ibyo bitekerezo burya biba mu muntu ni uko tugeraho tukananirwa kugira ngo tubitsimbataze muri twe kwigira ubundi ni mu kiremwa muntu biri mu bimugize ahubwo iyo byageze mu kazi umuntu akagira intege nke usanga atangira kumva ngo leta niyo ikwiye kungira ariko ubundi umuntu akoze mu buryo ari an individual arikoze ku buryo niwe wenyine niwe ugomba kugira icyo yifasha abagusapotinga ni ba bandi bo ku ruhande nyine baza bashobora kuba baragutanze izuba kuribona babwira bati izuba twabonye rero dore rirasira hariya ariko ubundi mu by'ukuri ni wowe ugomba kuba uri kwigira ukabimenya so ku ngingo rero ya business
kungingo ya business urumva nahuye n'ukeneye nyamaco ntekereza uko nakemura icyo kibazo cya nyamaco urumva nta muntu nabanje kwicaza ngo mubabwire ibyo bintu ntabwo nakoresheje indi nama kugira ngo nkemure icyo kibazo urumva nari ndi kwigira mu ruhande rwanjye nari umukozi wa leta nakoraga muri ministeri nabwiye ko nari ndi mu bari bayoboye iyo nama ariko ngezaho numva nshaka kwikorera kubera iki bindimo nyine kwa kundi navutse rero ni byiza yuko iyo mpano dufite imana yaduhaye yo kwigira tuyumva ahubwo tukayikoresha mu buryo buri positive mu buryo bufitiye abandi umumaro n'abahubwo tukabafasha kwiyumva ko kwigira ari ngombwa ndetse n'uko kwigira kubarimo nabo bakakubyaza umusaruro ya telefone ufite niwo ujya kuyigura nyine niwo wayiguriye ahubwo ngera ukoreshe utere indi ntambwe wigira uyibyaza umusaruro none wigira tugarutse mu gice cy'ubuzima bwawe ku bigendanye no kwemeza ibintu kugeza aka kanya ubona ibyo watekerezaga bigenda bigerwaho cyangwa ubona harimo kwibeshya ntabwo wenda aho ngaho ntabwo navuga ngo nakavuyemo kubera yuko nari ngiye guhita njya muri business nyine kugira ngo ariyo nkora byonyine nanubu hari indi mirimo mfite kandi nayo myiza ariko icyo wabubajije ni uko progress uhereye igihe nari ntangiye kubyinjiramo iby'iyi business ni uko mo ndabona inzozi ziri kugenda ziba impamo so tugarutse muri sekiteri y'ikoranabuhanga ubona ku gihugu cyacu ari nk'iki kibura kugira ngo ikoranabuhanga risakare cyangwa se rigere kuri bose kandi ibi bikorwa nk'ibi mugenda mukora binagere ku bantu muri rusange ngiye kubivuga nka rwiyemezamirimo nuko igikorwa cy'ikoranabuhanga ese harabura iki kugira ngo abanyarwanda muri rusange koko ikoranabuhanga turigeze ku itubyarire umusaruro nk'uko tubyifuza mu by'ukuri nk'uko nakomeje kubivuga buriya ikintu kimeze nk'aho cyaturutse ahandi kiragora cyenda kugora uburyo bwo kugikoresha niyo mpamvu tugomba no gukinjiza mu buzima atari ukuvuga ngo twakinjije mu buzima kuko twakinjije mu ishuri ahubwo kigomba kumuhinduka n'ubundi ubuzima bwacu bwa buri munsi ubwo gisobanuye neza kugira ngo tuzagererwe umumaro n'ikoranabuhanga ni uko rwa ruhare leta yo yamaze kugaragaza ni uko rwose twebwe abikorera ku giti cyacu mpereye ku bigo bikomeye nk'amabanki sosiyete d'asiranse burya ziri mu bigo bikomeye cyane abikorera ku giti cyabo ndetse na za ONG nazo nazivuga ni byiza ko twongera gutera indi ntambwe duhuza icyo leta yamaze gushyira mu mwanya noneho tukagihuza n'icyo abaturage babashije kwigurira ubwo zo ni za smartphone nizo ndi kuvuga ubu muri aka kanya n'ujya kureba urasanga fibre optique ziri kugera ahantu hose ziranyura hejuru y'amazu imigozi iragenda ahantu hose tugarutse muri iki gikorwa cyawe cyo gutangira uyu murimo ugendanye n'ikoranabuhanga ni ikihe gihe wigeze ubona ukavuga ati ibi bintu ndi gukora noneho nibyo birakenewe ni ikihe gihe wacitse intege mu kazi kawe ukumva wahagarika ikibazo gikomeye cyane ariko rimwe na rimwe navuga ngo kiranoroshye kiranoroshye kubera ko ibi bintu ntabwo bibura kubaho ariko bwa mbere ikintu gica intege ni uko utangira kureba ese ibi bintu ndi gukora ubundi bizamarira icyo nshaka kubi ese bazabikunda ese bazabyitabira ndabyibuka nigeze gutanga nagiye muri gurupe ndimo nshyiramo amamesaje ntabwo ndi bubivuge neza ariko umuntu yarantutse anyumvisha ko rwose nyine ni igitutsi ntabwo nakivuga ahangaha hari n'undi nawe wahise nawe anyandikira inbox we arambwira ngo ntabwo uri ku rwego rwanjye rwo kugira ngo unyandikire urumva wari umwoherereje
message nyine yo kuvuga dore mfite isoko rigari.com munyaboneka mwashire ibikorwa byanyu mukabimenyekanisha abantu bakabamenya niba uri Kigali umuntu uri Cyangugu Burasirazuba Rusumo Nyagatare akabimenya kuko yanaguhamagara ukamuha za service atiriwa no kugeraho ugakora delivery niko message zange zabaga zigenda zivuga ariko agahita avuga ngo ntabwo uri ku rwego rwanjye ngo ubashe kunyandikira urumva rero icyo gihe tuvuganye n'urwego uriho ukadutekereza wowe uyita urwimaje ukarushakisha ugahita ubona uri ku itapi kabisa hasi uwo muntu igisubizo namuhaye naramubwiye nti numvaga kuba wabashije kubona urwego ndiho wari umwanya mwiza wo kugira ngo unzamuke kubera ko wowe wageze ku rwego rwiza wari wabonye byibuze uko bya identify ukabibona ukabona ko ndi hasi byari umwanya mwiza wo kugira ngo unyobore unzamure nanjye ngere kuri rwa rwego ariko ntabwo yancuje aracyabitekerezaho ni ukuvuga rero ngo bimwe mu bintu byanciye intege ni amagambo nk'ayo ngayo rimwe na rimwe adashingiye ku kigenderewe ahubwo ashingiye gusa guca intege kugushyira hasi ntabwo abanza kureba wenda ngo akubwire ngo ibintu uri gukora wenda runaka yabikozeho ntibyamugirira umumaro urumva ko atirisite atekereje kuri bya bintu ahubwo aravuga ngo nturi ku rwego rwanjye rwo kunyandikira ushaka kuvuga sinzi niba uri kumva uburemere bw'icyo kintu igicantege kiba gikomeye cyane hanyuma ibindi ibibazo duhura nabyo nanone ni ibibazo biri tekinike nanone aho wohereza abantu mesaje muri mu magurupe muhuriramo n'ubundi washyiramo n'ibintu bye ariko washyiramo ibyo bintu ugashyiramo link ya isoko rigari.com wajya kubona akwandikira ukumva arakubwiye ubwo yabisobanukiwe wenda ukumva arakubwiye ngo nyoherereza link kandi already link iri muri ya mesaje ahubwo ubwo ntabwo abantu batazi link noneho ndabigenza gute ukumva mo turabiseka ariko urumva ko ni ikintu gikomeye cyane undi noneho ukumva arakubwiye ngo ahubwo ibintu uri kuvuga ahubwo nige nari nkwiye kugufasha gukora ibi bintu byawe neza ndabona nta kintu ushoboye bene ayo magambo mbese mu yandi magambo mu magambo make hari igice cy'amagambo icy'intege ikindi gice ni igice cy'umuntu umwoherereza ntasome ibyo umuhaye ukabisome niba ari na videwo umuhaye ntayipureyinge ngo abyumve ahubwo akubwira ngo mpa rikwayamenti zo kugira ngo namamaze kuri uru rubuga hanyuma se mugenzi wanjye ko iyi videwo mwohereje ahubwo arizo rikwayamenti navugaga ngo ntavuge mfite umwanya wo kuzireba ubwo ikigiye gukurikiraho rero ugiye gutangira gucata yewe rikwayamenti ya mbere ni iyi ubwo uzi umwanya biri butware byibuze iyo mucatinga mwese murabizi cati itwara umwanya munini nubwo yohereza utumesaje duto duto ariko itwara umwanya munini yose ari nk'abantu ijana ako kanya bakubaza ibyo bibazo byanjye aha wabyumvije rero ukivuze neza cyane niba wohereje nk'abantu ijana bari muri gurupe imwe bose bakakubaza bareba ya kaka videwo cyangwa basoma ibiri kuri ya kaga furaya uboherereje ahubwo bose bakajya kukubwira ati ndashaka ko ducati urumva ko serivisi ntabwo yaba ikigenje gute yaba igikozwe nta mpamvu yo guca intege bizinesi y'umwana w'umunyarwanda uwo ari we wese ugerageje gushaka kuzamura impano mu muryango nyarwanda icyo ni icyumvikana kandi kuko nibyo abanyarwanda turakeneranye mu buryo bwo kuzamurana kugira ngo icyo nkoze gitere inkunga cyangwa se icyo ukoze gitere inkunga tube twagira aho tugera ni nayo mpamvu tuba turi hano kugira ngo duhane ibitekerezo mu bigendanye no kwemeza tugarutse kuri ibyo byamuciye intege hari umuntu hano udukurikiye nawe ashobora kuba ari guhura n'ibyo uri guhura nabyo muri bizinesi acika intege ubushobozi bwanga ariko ari kurwana no kugira icyo akora nihe nama wamugira nkurikije igihe maze muri ibi bintu mu gutekereza iyi bizinesi
kera nigeze kuvuga nti nkuko wabivuze navuze nti njya kuvuka n'ubundi navutse ndi ngenyine no mu gutera imbere ngomba kuba uwa mbere mu gutera imbere n'ubundi nkuko nabivuzeho mu kanya kashize inama rero natanga nkuko abandi bazitanga ariko ntekereza ko iyanjye wenda yari ikwiye gufatwa nk'umwihariko nuko inama umuntu wacitse intege mbere na mbere ni ukwirinda guhita yumva ibyo abandi bantu bari kuvuga akabanza akabagarira cya giti yateye kikamera yagiye gukomora imbuto ahantu ba bantu batazi ahubwo bagatangira kumwumvisha ko icyo giti kitazera cyangwa se n'ikinera nta muntu uzarya imbuto zacyo kandi wajya kugikomora yari agikoreye ubushakashatsi yari wenyine yaranateze wenda n'indege urumva kugira ngo ajye gukomora cya giti akaza akagihumbika mu buhumbikiro akacyuhira kugeza aho cyari kigeze abantu batangiye kubona uko kiri kugaragara umuntu ahubwira ati iki giti cyawe ntakirebye ushaka wagitema ni ukwihangana bakagabanya imbaraga zo kwita bumva inama z'abantu kuko mfite business cyangwa se ibikorwa runaka nashatse kujyamo bigera nko muri bitandatu abantu bambwira ari benshi nk'ibi ngibi bahita mbireka ariko nyuma yo kubikuramo isomo mu yandi magambo nazamutse noneho nzamutse kuko nafashe umwanzuro uhamye wo kutazongera guha agaciro abacantege muri iyi business ahubwo umuntu uzajya uvuga akantu gato ako ngako niko kantera imbaraga hari umuntu ujya kubona ukabona watanze nk'izo mesaje ukabona yaranditse ngo ngo igitekerezo cyawe ni cyiza ntiyongere no kukuvugisha wabakoze ariko wumva wamwandika ahantu sibyo kuko ahantu wowe wari wagiye wagize ikibazo wenda wana sibye utabonye umwanya warwaye aragiye aravomye amazi mu iriba araje amenye kuri cya giti arakivomereye icyo giti ndi kuvuga abantu ntibakite igiti gutya ni ya bizinesi ni bya bitekerezo umuntu ugaragaje ko bya bitekerezo byawe bifite icyerekezo bituma ubasha no kurushaho gukora ubushakashatsi ukavoma ibindi bitekerezo byazatuma koko cya kintu ugamije kugeza ku bantu ku banyarwanda kizaza koko gifite koko ireme n'iremezo ryacyo kandi kizaramba numva rero ikintu cya mbere ni ukudacika intege ikindi cya kabiri nacyo nicyo mvuzeho ni ukumva inama z'abantu runaka bagutanze mu kazi reka nshituri batiriye byibuze nawe ajye mu muhanda agenda mushayaringiremo gake uwo muntu ushobora kumutekereza igihe cyose ntuzamwibagirwe ni byiza rero yuko rya jambo ryiswe magirirane mureke abanyarwanda tube magirirane dufashanye umuntu nakubwira ati ngewe ndi umwana ukirangiza segonderi ndimo ndihangira imirimo uwo mwana mutekerezeho magirirane mufashe byibuze umushayaringira akantu nawe areba ko yamenyekana igihe bigaragara ko igitekerezo cye gifite iremezo ireme mu gushaka gukemura ikibazo cya bwa bushomeri no gufasha umuryango nyarwanda muri rusange mbere y'uko dusoza ubundi bitewe n'ibyo waciyemo ubona rwiyemezamirimo wakabaye ajya gufata inisiyative yo kwiyemeza imirimo ubundi rwiyemezamirimo nyawe ni iki kimuranga rwiyemezamirimo nyawe bwa mbere mu byo maze kubona arangwa no kwihangana kwihangana nshaka kuvuga ntabwo ari ukwihangana kuko wenda bamukandagiye agaceceka bya bintu byo kubabara nshaka kuvuga kwihangana ndabivuga mu cyeye kinyarwanda cyiza ndashaka kuvuga kwihangana ni ukubona ibintu bizagerwaho mu gihe runaka kirambye wagakomeza kubibona nk'ibizagerwaho akabibona nk'inzozi n'ubundi byanze bikunze zigomba kuzarotoka igihe runaka ni ukwihangana mu gihe mu yandi magambo niko nabyita reka tugushimire mu kiganiro cy'iwacu murakoze cyane.